umuyoboro wacu uzigiye. Twebwe twarize kandi cyiswe ikiyobyabwenge nticari cyiswe ikiyoborabwenge. Mbese ni gute twakwifuza kuyoza ubwenge? Rero turabashimiye, mukomeze mudukurikirane, ni ba basore banyu ku mitima turitonze, murabizi turi imfura z'imurenge inyangamugayo. Ubwendekereje no kuri ico hari indirimbo dufite muri studio ntago turamara kuyikora neza kubijanye ne kubera iwacu. Rero abantu batwitegeye, ubwo nibwo buvugizi bwacu niko dushoboye, twakoze uko dushoboye. Ya gusaba twitegeye muri izo, kandi ico twakongeraho yaba uri umunyamahanga uba wumva ikirimi cyacu ya tuba twifunze ku mihanda, nta mikino nta mishinyiririzo turakora nta gukore, si nk'ibiti buri nta mashami impundo ziravugwa da, twe nakubarwa reka da, burya imvano ivano y'ikinu nukumenya yo kiva niyo kigana, burya umuziki ni mu mutwe so gukoresha iyo miti yanyu, icyo mvuze ngihagazeho gwitekana iteka kirasohora iyo nganze muri trigger, sakundi sakuzo biracika impande n'imaga birasa, si nko kumenya epfo na ruguru wirukira ngo uzurebe, inkwererano niko guhema ikirenge mu cyanje sigira umwe akabagutanse. Ni grenade kuva muri Ganjo Gang. Izuba rirengeye muri Kivu, trap isamiye hejuru, urugendo ndarutangiye we nimufane ntagutuza, ndabafata ntazuyaza, bamenye ko nge ntaraza, ndagarutse muri game, ndakora ntaruhuka, bashaka kumpanura, ndakoma bakaniha, abenshi birirwa n'imihari, nibashake bansanga imihanda, bashaka kudukubita ku muri Kivu banyambitse iranka, umugiko wabaye ibikanka, abana barandirira, mubareke nzabirerera, injyana ndayirahira, abiwacu munyemerere, tubahindure mu myumvire, burya ndakanka inyenyeri, aho nteye burya ni kwa heri, dore mapu ya Kongo mu Rubavu, iyo ngenda singenda ni feri, mu mutwe huzuyemo amayeri. we bakwica. Amazina ni Nyunda yo muri Kivu, baddest this time. Inyunda muri Kivu, grenade. Kuki wise grenade? Grenade ni ikigwanisho. Ikigwanisho buriya kiza gitabara bamwe kinasenya abandi. Hakonje naje ntabara. Yakwica. Inyunda ni this time. Ni this time. Ngako inyunda yakivu. Inyunda yakivu nyine ni ndi nyunda yakivu, inyunda nta utayizi. Twarayitiriye. Inyunda igira kahe kamara? Inyunda buriya ni rashimangi kandi ifite n'imbaraga kabisa. Ariko amazina ni this time, nari nshatse kuvuga yuko nta mwanya ngira mu bintakariza umwanya, nyine bintakariza umwanya nta mwanya mbiha. You are busy. Uri mu kazi. Right. Ndabakunze pe. Ndabakunze rwose, murimo kubikora fresh kandi muhagaze neza muri bino bihe. Gusa hari amabifu menshi tugenda tubona atewe ku ma interview mugenda mukora, ariko ibyo nabyo bari ngombwa sometimes cyane kuko nta wakora ni showbiz washimwe na bose. Siko bimeze se wakora ngushimwe na bose kabisa, ariko ndikubona mufite nk'udusoni bukeya. Soni gute se musasa ni kabisa. Ngiye gukoresha aga challenge gatoya. Noneho turakoresha umukobwa. Ahagombaga gukoreshwa mwebwe kubera namwe nabonye ko mufite ako kantu kudusoni. Grenade, urambwira uti why is so shy? Kuki afite isoni. Why is so shy? Ubivuge inshuro zitatu wihuta. Why is so shy? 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 Why is she shy? Reka yabimvugiye. Why is so shy? Vuga vuba inshuro zitatu. Nabijobora babu. Vuga gira. Why is so shy? Why is so shy? Yeah.
nafunze umwuka murakoze neza mu kiganiro cya ITV1 sana ITV1 murakoze cyane kutwitaba twari dufitanye gahunda nyinshi ariko tukagenda twurana nyine niba ari ukoga muri bize koko ariko ni courage ubu ngubu mwifashe mute muri gahunda zanyu ubu nyine ibisanzwe twebwe ni ibikorwa gusa ni ibikorwa nk'uko duhoranira iyo deni ry'abafana turakora ijoro n'amanywa kabisa nk'itsinda nk'uko twabyemeje Ganjo Gang niko bimeze kabisa ngira ngo abantu bari no kutubona hano hanze last time nabonye indirimbo yanyu shasha nziza ya video kwivuko indirimbo rwose ikomakomeye iyo ndirimbo irashobora kuba yarabatwaye amafaranga niba atari ibanga iriya ndirimbo kuko uyireba yaba ari out ikoze fresh noneho video yayo noneho ni umuriro audio nyine ni audio yaraduhenze cyane ariko video iyo twayikoreye nyine muri studio ntabwo yaduhenze cyane iyaduhenze ni audio iriya ni kubabibonye iriya ni studio session iyo twabasha gukoresha ibiciro byawe iri muri mirongo twavuga umubare wari mu bihumbi muri abasore muri abapapa ni gute byifashe turi abapapa mu mitwe ariko turacari ingaragu mu buzima busanzwe kuriya aba artiste bari hano muri Nairobi ni bande mwumva mwubashe cyane kurenza abandi abo twubaha cyabuza se abo mwumva babarenze cyabuza se mwumva baba namwe bakubita nyine ukavuga ati igice cyose nagera kuri uru rwego bari free ubundi umuhanzi wese iyo yakoze indirimbo uramwubaha abashoboye kabisa iyo umuntu wese yakoze indirimbo ari message ari gutanga nzima turamwubaha kabisa rero sinzi aho warushatse kuba wenda amazina muri aba banyamurenge ku rugero kuko nibo musangiye industry abanyamurenge bakora dore ko mutaraguka ku buryo wenda muba international ku banyamurenge bakora barahari benshi cyane tugiye kuvuga izina ntabwo ari ngombwa kutuba mentioninga ariko barahari kandi barakora cyane abantu b'abasaza uwiyumva muri abo bakora peace hari umwe nigeze numva ko muvuga ko ngo wowe ntabwo mumuzi muzi ko ari umunyamakuru ariwe Gallas nishaka tuvuga izina rye wenda nubwo bitari ngombwa kubigarukaho ariko nyuma yo kubona iyo interview kuri kimwe mu binyamakuru byacu numvise nanje ngomba kumenya iyo mpamvu mwabivuze mwashingiye kuko imvuga ngo ntabwo muzi mu muziki ubundi nyine ibyo twavuze nibyo urumva tubihagazeho ibyo twavuze nibyo kabisa nta n'impamvu yo kubisubiramo kubera ko bazavuga ngo umugabo ahindukira mu kirago ariko ntabwo ahindukira ku ijambo kandi uwumvishe yarumvishe mesaje mumbwira impamvu mwabivuze impamvu twabivuze twavuze ibiriho ariko twarabivuze buriya nyine ngo iyo byabaye byinshi hari igihe bisohoka mu kanwa byabaye byinshi rero birasohoka byari biri mu mitima ari byinshi byari biri mu mitima ari byinshi ni ngombwa ko bisohoka ariko nibyo grenade twaturikije duturitse amahoro kabisa none se ni ukuvuga nta ndirimbo n'imwe ya Gallas mushobora kuba muzi oya ugereranyije neza niba warakurikiranye ikiganiro twavuze ko yahoze akora yarakoraga ntitushatse kuvuga ko n'ubu nyine ko adakora kuko ntabwo tuzi gahunda ziwe wenda arakora ariko indirimbo ze turazizi nubwo tutozifata mu mutwe mumuzi nk'umunyamuziki mumuzi nk'umunyamakuru sinzi wenda hashize igihe tubivuze ushobora kuba yaragarutse mu muziki hanyuma rero mu buzima busanzwe muvuze ko muri abasiribateri umuziki mwaba mwarawutangiye ryari umuziki ikamugenza wanjye umuziki twawutangiye kera nyine ariko ntitwahita tubishyira mu bikorwa ariko twatangiye 2018 iri kurangira Desemba aho ngaho 2018 mutangira hano Nairobi twatangiriye hano Nairobi indirimbo ya mbere yanyu mwayisohoye ryari
indirimbo 2018 iri kurangira mu iri kurangira. ubushobozi mu gukora he niba atari banga ubushobozi bujyanye na financial twebwe turihigira niko ko nabivuga murihingira mufite imirima yanyu turagwa imitwe ibiri utumwe rero twebwe turenze na babiri kuko bivuze nyine itsinda Ganjo Gang ririmo nitwe duhagarare nk'abaririmbyi ariko rigizwe n'abandi rero abo ngabo nibo bazagenda duterateranya bikangombwa ko dusohoramo ikintu gikomeye yego bura muri team ingana iki itsinda ubundi Ganjo Gang turifata nk'aho harimo abafana kandi buri muntu wese ukurikirana igikorwa cyaba ari umufana aba bose rero ni Ganjo Gang ariko rikaba ari representingwa n'abantu babiri aribo baririmbamo yego bisobanuye ko ubushobozi bwose mufite mu bukura mu bafana urumva nibaryama nyine natwe tuzaryama bakabidushinja Tumeze bongeremo akabaraga hanga hirya ndibigire nawe nagira ngo hari abasore babonye twazanye n'abara bara nabo twambika by the way bara nabo batwambika hari muri shop ya Ganjo Gangs mufite na shop bara aba designer nyine wanabavisitinga ku IG yabo ukaba visiting bafite ibikorwa byinshi bitandukanye tunaboneraho no gusaba wowe wifuza ko twakwamamariza kabisa turi tayari nyango urabona ko nta urabona uko turanaberwa turaberwa yaba mu mutwe haba n'inyuma turaberewe hose kabisa hanyuma uvuze ko mufite na shop yanyu ndetse mufite n'abamanaginga babambika buri kimwe cyose buriya bishingira kuki kugira ngo mukorane amakolabo muri ubwo buryo bwo kutwambika se n'ibindi bintu niba abafana banyu nanone ni abafana ariko hari amafana ubaho urutundi ni abafana ariko nyine hari abo muba muri kumwe bahafi kabisa habaho friend na best friend sibyo bakeka abasore bakwicara kabisa iyo murebye industry yacu Nyamurenge ndetse mukakurikirana hari hakurya mu Rwanda no mu Burundi tuvuge muri pays de Grand Lac mubona byifashe bite Abanyamurenge nyine twe navuga ko turi kwiyubaka urumva turi kwiyubaka kandi twazanye imbaraga dufite imbaraga zikomeye nyine urumva abo bandi bameze neza nyine bafite aho bageze bamaze kugera nabonye mwarazanye style wenda umuntu yakwita y'Abanyarwanda cyane sibyo rwose ahantu gusa mutandukaniye njyewe mu analyse matora nagerageje gukora ahantu mutandukaniye ni ku rurimi oya ntitwavuga ko ari style y'Abanyarwanda iriya ndagari y'Abanyarwanda iriya ni injyana kandi injyana ntawe ndakeka ko nabo hanze barayikora ushobora kuba turirimba mu kirimi cyacu n'Abanyarwanda baririmba mu kirimi kwetse ko indimi zose ari zimwe urwacu n'ikirundi n'ikinyarwanda ni bimwe hako turirimba mu buryo bumwe twebwe ico tuganishaho ni amahoro iwacu Murenge twe dukora Kivu trap ni injyana ya trap ariko twebwe dukomoka Kivu trap iyo ni injyana yindi yavutse oya injyana ni trap ariko twe dukomoka Kivu rero twase turyongera sinena kazina Kivu trap kararyoshe muvuze ko ari nubundi cyane muba mushaka kugaragaza ibintu by'iwacu ese ibi biri kubera iwacu zo mu bivuga ikibazo muri musaza ibiri kubera iwacu dore ko mwebwe muri n'abavugizi siko bimeze urashobora kuryama cyabuza se ukitegura ukavuga uti ebane hari akarengane ikintu ushoboye nta kindi ibi bintu no kubiririmba twebwe ugendekereje no kuri ico hari indirimbo dufite muri studio ntago turamara kuyikora neza kubijanye ne kubera iwacu rero abantu batwitegeye ubwo nibwo buvugizi bwacu niko dushoboye twakoze uko dushoboye gusaba twitegeye muri izo kandi ico twakongeraho yaba uri umunyamahanga uba wumva ikirimi cyacu wagira ico ukora nawe kugira ngo ziranzira karengane zibashe kurenganurwa nkiyo ugeze hariya mu Rwanda umuhanzi wemera
cyabuze se abahanzi mwemera buri wese aravuga ku giti cyiwe umuhanzi yemera umva wakwifuza no gukorana nawe collab abo twemera ni benshi kubera ko abahanzi ntago baririmba ibintu bisa ako nje nemera Riderman sinshatse kuvuga ko ntemera abandi sura no mu regent ndamwuba yego ntabwo nza nkurikirana imiziki yo mu Rwanda ntabwo nkurikirana cyane umuziki wo mu Rwanda ukurikirana wa hehe muri Uganda muri Uganda ukunda muri Uganda nemera Paraso ariko iwe ntabwo ari umuraperi uwo nemera uwo bita Navio ubwo ikiganiro cyacu kiri kugenda kigana mu marembera ariko narishatse kubabaza nanone se iyo muhanga iyo mukora indirimbo ni gute bitangira byose njewe sindi umuhanzi ndi umunyamakuru ariko iyo ushaka guhanga indirimbo ubihera kuki uhera hehe ubundi hariho kwandika hariho gutanga amajwi ibiki n'ibyo ngibyo ubwo wenda hari nimwe mushobora gusobanura neza ni gute iyo wandika ubundi urabanza ukareba icyo ushaka kwandika message mbese ushaka kuvugaho naho twe duhera ugahita ubona imirongo nyine binadutwara n'akanya muriyandikira cyane rwose mukaziha amajwi turiyandikira tukanaziha n'injyana icyo bita ritime twe tugenda muri studio gusa gufata amajwi anacuranga na beat ninde wandika muri mwebwe twese turandika duhana ide tukavuga ngo twandike kuri iki kintu uretse ko nta nubwo ari ibintu bidutwara igihe kinini cyane duhana ide twamara tugahita twandikaho tugenda twungurana ibitekerezo ninde ugorora amajwi kugorora amajwi gute ntago turi ibishagasha twese turi gutya ibyo ari byo zose muri babiri si beze yaba ari ukwandika yaba ari ukuzana ide yaba ari kugorora indirimbo mu majwi kugorora mu majwi gute injyana ubundi twebwe uburyo twandikamo ndi kubisobanukirwa neza twe dutandukanye n'abandi ahubwo wowe wakitse ko wenda tuvuga amagambo tukandika amagambo tukaza kuzana mu njyana sibyo yego ariko ntago ariko twe tumeze twebwe iyo uri kwandika tuza twandika turi mu njyana Gwati bwamurenza abandi bose kuri iyi si twe twavutse dutandukanye ubundi ushobora no gukorera ku rurimi gusa ugahita wumva uburyo umuziki uri kugenda kandi hari abantu bashobora kugira ngo twandika tunari kumwe dutanga gusa igitekerezo message dushatse kwandika ahasigaye tugahurira hamwe rero umwe akazana ibyo yaririmbye ubundi tukabihuza fresh tukabihuza ariko ntabwo twicara ngo ko turandikira hamwe iyo ntabwo tuba turi kumwe buri gihe heka muri studio hagati yanyu mwembi muraziranye ariko se ninde muhanga buriya cyane kurenza mu kwandika se mu kwandika kadere mu kwandika ko ari imirabyo twemara uko nyine biragoye kuvuga ngo uyu ni umuhanga wese umuhanga kubera ko uko tudasa inyuma hano ku masura ni nako tudasa mu mitima yego ahangaho nyine muranyihe rero buri umwe afite ubuhanga bwa tubuhurije hamwe ariko buriya ubuzi neza ngo runaka yabana uyu mujamara andenze kuri uyu nawe akandenga kuri mu myandikire n'indurenzo undi mu miririmbire n'indurenzo undi aho ngaho rero biraguye wabimenya gute ahubwo niwe wabitubwira uretse kunabitubwira utegere amagambo utegere n'amagambo twanditse niwe umenya ngo uyu yanditse ariko hari umwe wandika ubu neza ejo neza twese turakomana twandika neza kubera ko akenshi ibitekerezo ntabwo aba ari bimwe hari igihe mba nibaga iki ngiki ngasanga we wacanditse hari akantu nkunze kuremarika cyane mu bajene iyo asohoye indirimbo cyangwa se iyo agiriwe amahirwe akaba umusitari akiri mutoya ananirwa kumanaginga bwa busitari yagize mbese noneho akagira confidence ziri out of confidence niko umuntu yabyita cyangwa se akaba yo kumva ko yageze iyo ashaka agomba gukora ibyo ashaka akaba yo kwiroha mu biyobyabwenge akaba yo umusambanyi agakora ibintu byinshi bigiye bitandukanye
kuri mwebwe ni gute bimeze ndetse ni nihe nama mwatanga muri izo gahunda abantu babishiraho? Ubundi twebwe ntago tuza tubiha umwanya umva iyo bujya wabihaye umwanya nibwo bikuzamwo, kandi iyo watangiye udakora icyo kintu ushobora kugikora ugahita uzima, urumva. Twebwe rero ntabwo twakora ibyo ngo twitwara uko tubishaka, ntabwo twebwe ibyo tubiha umwanya, dufite umurongo ngenderwaho tutagomba kurengaho. Wowe ni gute ubyumva ibijyanye n'ibyo ngibyo? Twebwe twarize, kandi icyiswe ikiyobyabwenge n'icyiswe ikiyoborabwenge, mbese ni gute twakwifuza kuyoja ubwenge? Right, very nice. New brand ni izihe mufite kuri none, ni izihe muduteganyiriza, niki abafana banyu bagomba kwitega? Hariho indirimbo, hariho collabo dufite twayikoreye hanze, amashusho amwe twayashutingiye hanze, yandi hano mu gihugu mo imbere. Ewana mugende muyitege, iyo ni indirimbo ikomeye cyane, ndakeka kari izatuzamura ku rwego turiho. Rero mwebwe abafana bacu mugende muyirebe, mwitegure, yabo tarakora subscribe kuri Ganjo Games, genda ukore subscribe tugereze ibyo 2020, hanyuma tuzamura zamuke kabisa, iyo ngoma irarenga. Kandi nawe nushaka uko tugushigikira mu byawe watubwira, pana kugira isharu udashoboye ngo ikina watubwira tukagushigikira kabisa. Twese turakora, twese tugomba gukora. Ijambo rya nyuma dusoza ndetse tunabashimira abadukurikiranye bose. Turashimira IITV 1, turagushimiye cyane kuri uyu mwanya wabasha kuduhesha. Rero tunashimira n'abafana bacu, shimira buri wese uzubasha gafata umwanya akareba ibikorwa byacu, yaba ikiganiro yaba indirimbo. Buri iyo wayirebye ugashiraho comment yawe, niyo uvuga udutuka, bira bitwereka ko wadukurikiranye, icyo wakora cyose uba wadukurikiranye. Rero turabashimiye mwese, mukomeze mudushigikire. Turi ba basore baje atari byo kubatenguha, ahubwo twaje ari kugira ngo tugire icyo tugeraho, dushinga itofari kuba bashe kudutanga mu byo twaje. Rero turabashimiye, mukomeze mudukurikirane, ni ba basore banyu ku mitima turitonze, murabizi turi imfura z'Imurenge, inyangamugayo mutima mubi kabisa. Ewana kudushigikira kabisa, mugende mukomeze mukore subscribe, mudukurikirane. Asigaye turi n'abakozi banyu, tuzoza tuguma tubaha ibyo mushaka buri kanya cyane rwose, ntabwo musasinzira tukiriho. Ganjo Gang. Ganjo Gang. Murakoze cyane abasore bacu beza bashinguye rwose, bamaze isoni, bari mu bikorwa neza, bari mu gakino kabo nkuko bikwiye. Mwakoze cyane ko twitaba, hanyuma kuri microphone mwari muri kumwe na Rutebuka Justin. Ibiganiro byo ni kwa kundi ni buri munsi. Murakoze.